umunsi muzakubitana n'abana bato mu mujyi wa Kigali babona muri umukobwa muto batere kuko basigaye bareba hano iyo babonye nta kintu kiranaha uriya ni mugenzi wacu ubwo bizagenda bite oya da nago ibyo kugenda gute sese nuko bwandigewe narafashwe shizwe w'ikimenyetso none nawe wari ikimenyetso kiba mu ruhanga ikimenyetso kiba ku mutima wawe niba wejeje umutima yuko uriwe uguma kubawe amina niba wumva ko ukwiriye guhora uri kujarajara urajarajara ko byaswa ariko kose nubwo waba wayishyizemo wajarajara nubwo wayambaye impeta irimo rwose wajarajara ko nakubenga uko yambaye nahise mbwira ntibisubiremo yanga kubisubiramo yego ubwo mba ntangiye gutsibagura amaguru mfinyira amakasi nimufate ngaho ubwo ibitangiye kumusimbuka nimutera inzara ubwo umwana ubwo nyine abarirutse yirutse tumwirukaho n'amakasi nkubita amaguru makasi kubita inzara ngaho ntiyamujye ntago yamurumye gusa yamuteye inzara ziramushwara turageze mu rugo ati zana inka yanangiriye n'imbwa niyo mpamvu ngarutse ndi kurira haza mu rugo kwiyama bageze mwanya wo kunabwira nti rero impamvu namukubise nkanamuteza amakasi yaravuze mu ishuri ngo ndi ikinyendaro namubwiye ngo nansobanurira ikinyendaro ni igiki nuko barangije ababyeyi babijyamo nyine baragenda barahunga bajya higa baratwitarura baravugana birarangira ntacyo bantwaye nta ndwara bankojejeho kandi wamuimbwa musharatu inkoni wazi oya nari nababaye barafite ubugome bwinshi ariko nizere ko ubungu byo nitakiba mu mutima wawe oya ibyo bintu byarashize gusa kubera icyo gikomere cyo kuba wavutse gutyo ukumva n'abantu hirya bari kugenda bavuga ngo siko ntabwo yarakwihakanye ntabwo avuga ko ari uwawe aravuga ati si uwanjye icyo gikomere nyine ndakigira pe mama wawe kinera umubabaro mama wanjye yari imbere mu buzima bwawe naza guteza abantu. Turabashimiye nshuti bavandimwe mudukurikirana kuri kamera za Humura TV Claudine Channels. Turabasuje cyane ni Jimmy 250 ugarutse nk'ibisanzwe dufite umutumirwa kuri kamera za Humura TV Claudine. Dufite topic twateguye nziza cyane ivuga ngo kumenya ko Imana ikuzi. Turi kumwe na Fabiola iryo ni ryo zina ngiye mbashe kuvuga rye arabibwira we ubwe hanyuma agiye kutuganiriza ku ijambo ry'Imana ndetse aduhe no kubuhamya. Turagirana ibihe byiza. Ntiwibagirwe gukora subscribe, like, share ndetse na comments. Fabiola tuguhaye ikaze kuri kamera za Humura TV Claudine Channels. murakoze cyane Yego. kadutangiye dusenga Imana data wa twese uri mu ijuru bwami bwawe buze Yego mama cyubahiro cyawe kiganze wowe tugejeje aya masaha turabigushimiye kandi tugwaye icyubahiro dusenze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amen. Fabiola umeze ute? ndashima Imana Urashima Imana. By the way umeze neza cyane urakiye uwo ni Kristo sure cyane wambaye neza uhahira he yo Yesu yabigemeye arakujyana akaguhahira akaguhahira. By the way wateze igitambara mu buryo ki ntamenyereye nasanzwe nzi mu buzima busanzwe nakomeje kwitegereza ariko natunguwe ndibaza ngo bino bintu yabiteze gute yabiziritse gute birasa neza birakeye birakeye kubera Yesu akwigisha uburyo uri bubishyiremo neza abantu bagahita bavuga ngo wow mukozi w'Imana yabera none se niyo gutegesheje igitambara oya ninjye nakitegesheje ariko ubwenge bwaturutse kuri yo bwaturutse kuri yo. Okay byiza cyane uko byagenda kose turagirana ikiganiro cyiza turagirana ibihe byiza. Ndakeka atari ubwa mbere dukoranye hano kuri kamera za Humura TV Claudine wenda ngiye nka Jimmy 250 n'ubwa mbere dukoranye ikiganiro hano ariko si ubwa mbere utanze ikiganiro hano. Uko byagenda kose hari abantu benshi basanzwe bakuzi basanzwe bagukurikirana basuhuza. Ndabasuhuje inshuti z'Imana amahoro y'Imana bane namwe. Okay arabasuhuje nk'ibisanzwe reka twikomereze. Intego y'uyu munsi cyangwa intego y'ikiganiro ngo nukumenya yuko Imana igize gute ikuzi ngaho mu Barundi ne bavuga ngo duga ku ijambo noneho natwe tuguhaye ijambo tuguhaye karibu n'ikaze kugira ngo tubwire uburyo ki Imana ituzi Imana ibazi.
tugiye kuvuga ngo kumenya ko Imana ikuzi. yego Iyo dusomye Yeremiya igice cya mbere ku murongo wawo wa 4 aravuga ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye ntarakurema utaraba urusoro mu nda ya nyoko nari ngize gute nari inkuzi. Haleluya. amina. Imana ituzi imbere yuko iturema. yego Ariko twebwe abantu ntabwo tuzi ko Imana ituzi. ahubwo tuzi ko abantu bo batuzi, Tuzi ngo abantu baratuzi, tuzi ngo imiryango iratuzi, tuzi ngo abakomeye baratuzi, twaramenyekanye, ariko ntabwo dusobanukirwa ko Imana igize gute ituzi. Ugasanga umuntu abayeho yihebye, akavuga ati ubuzima bwanjye ntabwo, akavuga ati imibereho yanjye ntayo, akavuga ati kiruta byose nuko napfa. Yes. Haleluya. Ariko yamenye neza yuko Imana imuzi, ntabwo yakiheba ntiyakiganyira, ntiyakumva ko ubuzima bwe bwarangirira mu mwobo, mu gupfa, mu gushingurwa, yakamenye ko hari ubundi buzima kuko Kristo agize gute amuzi. Haleluya. Amina. Icyambere abantu dukwiriye kumenya yuko Imana igize gute ituzi. Yatumenye mbere yuko iturema, irangije idushiriraho. Kwa Yeremiya ngo nagushyiriyeho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Haleluya. Iyi Imana yarangije kukumenya, yarangiza igatekereza ko kizagushiraho, ikugenera n'imirimo. Imirimo y'abera. Ikugenera n'imirimo kuko ntabwo Imana yarema umuntu ngo imwohereze mu isi adafite icyo azaza kuhamara, adafite icyo azaza gukora. Kuko nta muntu Imana igirema w'imfabusa ubaho. Nta muntu Imana irema udafite icyo gukora ubaho. Haleluya. Amina. Ariko abantu ntabwo tubisobanukiwe. Hari igihe abantu dukora ibitari mu bushake bw'Imana, abantu tukabaho twibereye mu byacu. Amen. Amen. Tukumva ko dushaka kugira ngo uriya muntu amenye, nkashaka kwigaragaza ngewe Fabiola, bamenye ko ndi umuntu urenze ukomeye, bamenye yuko ndi umuntu utavugirwamo, bamenye ko ndi umuntu ufite amafaranga. Haleluya. Ariko wagaraniye yuko Imana imenya yuko uyizi kandi kuko nayigize gute ikuzi. Okay, birumvikana nibyo kandi ni byiza. Hari abantu rero benshi bari ahantu hirya no hino hagiye hatandukanye, by'umwihariko abantu bari mu bitaro bigiye bitandukanye, abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye, ariko bibaza ngo uyu munsi ndabaho gute, ejo nzabaho gute. Muri make reka tubabwire ngo namwe Imana irabazi. Yego. Reka tubabwire ngo Imana irabazi, ibazi cyane kuruta uko mwebwe mu bitekereza. Kuba waba urwaye, kuba ufite ibibazo, kuba waba ufite intimba, kuba ufite agahinda, kuba wabuze ukugira, humura Imana igize gute irakuzi. Ibyo bikubaho si ukuvuga yuko itabireba, byose irabireba, biri mu mugambi wayo kuko ijya kukurema yabanje kugushiriraho buri kintu icyo ari cyo cyose, yabanje kugushiriraho buri rugendo rwawe uko ruzamera. Haleluya. Reka mubwire ngo komera, reka mubwire ngo ihangane, reka mubwire ngo tuza, ahubwo hagarika umutima wawe ku ijambo rivuga ngo Imana iranzi. Hagarika umutima wawe ku ijambo rivuga ngo Imana izi byose ku buzima bwawe. Hagarika umutima wawe ku ijambo rivuga ngo uko byase uko ariko kose umwami Imana ari mu ruhande rwanjye. Haleluya. Wikwiheba, Imana iri kumwe nawe kandi iteguye kukugirira neza kandi izakurengera mu gihe gikwiriye, irakuzi, ntago yagusize. Amina. Fabiola, Karame. Nejejwe no kuba nicaranye nawe turi kuganira ku ijambo rivuga ngo humura Imana irakuzi. Uko byagenda kose birashoboka ko nanjye nari nehebye, ariko nsubijwemo ihumure. Fabiola ni muntu ki? Fabiola ni uyu ureba, Yego. mugufi, Yego. ushurya. Yego. Ndi umudamu. Yego. Mfite abana 3. Yego. Ndabishimira Imana. Ufite n'umutware. Mfite n'umutware, ndavuga butumwa bwiza bwa Yesu. Yego. Shima Imana ko nanjye mubizi inzi cyane. Amina. Amen. Fabiola, iwacu ku ivuko ni mu Gatsibo. Igatsibo. Okay, byiza cyane. Watubwiye nigeze nganira nawe rimwe, umbwira yuko ufite ubuhamya, ari impamvu nifuje ko uyu munsi twicarana hano kuri kamera za Humura TV Claudine Channels. Dutangiye tuvuga ngo abantu bagire gute bahumure Imana irabazi, bamenye ko ibazi,
yabamenye bakiri urusoro, yabamenye batarabaho mbese yo mu bwana bwayo yari bazi. Ariko uyu munsi uko byagenda kose Fabiola afite ubuhamya, ntabwo turi buze kugira igihe kirekire cyangwa se ngo twitsimbe mu magambo. Mufite ubuhamya bumeze gute tugiye guhereza abantu badukurikiye? Ese impamvu mwateguye kugira ngo mubagezeho ubwo buhamya ni iyihe? Murakoze. Urakoze cyane. Yego. Ubuhamya burasa n'ijambo. Yego. Navuze ngo kumenya ko Imana ikuzi. Yego. Impamvu nayivuze, narivuze iri jambo. Yego. Nuko nanjye narangije kumenya ko Imana izi. Mu gihe kirekire nabayeho mfite umubabaro, mu gihe kirekire nabayeho mfite intimba, mu gihe kirekire nabayeho ntafite uwo mbwira, ariko Kristo amajije kuba mugari mu buzima bwanjye, naje kumenya ko yaranzi. Amen. Nubwo nari nzi ko nta muntu nzi, nubwo nari nzi ko nta muntu unyitayeho. Ntangiriye hafi. Yego. Mvuka kwa papa ndi umwana wa gatandatu, nkavuka kwa mama ndi umwana wa mbere. Yego. Hari mu kibazo. Kwa mama uri umwana wa mbere, kwa daddy uri umwana wa gatandatu. Ibyo ni ibintu byabaye igikomere kinini ku mutima wanjye. Yego. Ntashoboraga kuba nakwakira. Ariko kubera yuko Imana inzi. Muri make mama wawe yashatse umugabo wari ufite abana 5 cyangwa yashakanye n'umugabo wari ufite abana 5. Buretse se nkubwiye. Yego. Nuko. Papa nyine yagize harya abateye maminda. Hari umukobwa undi ari umugabo wubatse, ufite urugo n'abana. Yego. Bima intambara ikomeye. Nuko nyine ariko mama arayirwana mpaka kuvuga ngo ambyara. Niyo mpamvu navuze ngo menya ko Imana igize gute ikuzi, kuko yatumenye tutarabusura mu nda z'aba mama. Amen. Amen. Nuko mama bimubani urugamba rukomeye, bambwira ati ikuremo, bakoresha uburyo bwo ari bwo bwose kugira ngo umuryango udaseba cyangwa utangirika. Ariko kubera ko Imana yari inzi, yari mfite mu mugambi wayo, birangira n'ubundi mvutse, kuko yari ibizi neza ko naje ntari impfabusa, ubwo naje mfite umumaro, mfite umurimo nzakora hano mu isi. Umunsi nk'uyu ngutse turi kumwe kuri Humura, uri gukomeza abandi. Ndi gukomeza abandi. Kugira ngo Humura Imana irabazi. Muhumure Imana irabazi. Yego. Imana irafite umugambi, kandi Imana irafite mu bitekerezo byayo. Yego. Nuko nkurana intimba, nkurana umubabaro, nkurana agahinda. Kuba so wumva ngo ari hariya, ukumva nyoko ngo ari hariya, ni ibintu biba bigoranye. Mbese muri iyo situation ntushobora kubyakira, ntushobora kubyumva. Birumvikana babigoranye cyane kugira ngo umuntu abashe kubyiyumvisha. Ukagira agahinda, wagera mu bandi bana ati uriya mwana ni ikinyendaro. Ibintu nk'ibyo nyine urumva bari ibintu by'intambara. Yego. Gusa ari bikomere bikomeretse umutima wawe, ariko uko byasukwa ariko kose y'Imana ikuzi ibikunyuzamo, bikazarenda bigira gute ubisoza, bikazarinda birangiza kandi uri amahoro. Yego. Birumvikana n'urugendo rurerure, tugiye kurasa ku ntego kugira ngo iminota twihaye itarenze 30 tugiye kumara turi muri kino kiganiro. Birashoboka cyane ko twaba dusigaranye iminota 11 cyangwa iminota 10, ariko tugiye gusangiza abadukurikiye ubuhamya muri icyo gihe gitoya. Nituza kuba tugifite umwanya cyangwa se bugikomeje kugera aho tubukunze cyangwa se babukunze, tuzakomeza no gutaha. Ariko tugiye gukoresha iyo minota kugira ngo rutange ubuhamya, duhumurize benshi badukurikiye kuri Humura TV Claudine Channels. Navuze ko ari uko navutse. Yego. Nkura gutyo, nkura mu bintu bitanyoroheye by'intambara. Noneho nza kumva yuko mfite ikintu bita ubwihebe muri ngewe, mera nk'umuntu wakihebe, mera nk'umuntu wakagome, mera nk'umuntu utazi uko ntekereza, gusa ntavuga, ntashobora gusabana. Nkura gutyo. Ndabyibuka umunsi umwe niga mu 3 primaire,
ubwo urabona hari ukuntu bafataga abana bagahera kuri arufabe ya mbere bakageza ku ya nyuma. Yego. Njye nayo nimero ya nyuma mu ishuri. Kubera iki? Kubera nitwa Zaninka Fabiola. Kandi Zedi niyo arufabe ya nyuma. Bana. Wowe uwanyuma. Njye nari uwanyuma. Yesu. Bahamagara abandi bana bose bavuga amazina ya base na ba nyina bangezeho. Ariko nizere ko izo nka baje kuzizana. Noneho barangije. Yewe urumva Zaninka nyine baje bamukwe. Sibyo buriya? Nibyo. Nizere ko bagukoye bakakujyana ku mugaragaro ko ndeba nta kantu wambaye gukuboko se. Ari igihe biba byajabutse. Ukakibagirwa cyangwa ukagasiga mu rugo. Nuko mbese. Umunsi muzakubitana n'abana bato mu gihe Kigali babonera muri umukobwa muto batere. Uko basigaye bareba hano. Iyo babonye nta kintu kiranaha. Uriya ni mugenzi wacu. Ubwo bizagenda biti. Oya da. Nago ibyo kugenda gute sese nuko bwandigewe narafashwe. Kandi ikimenyetso nta. Twashizwe w'ikimenyetso. None nawe wari ikimenyetso kiba mu ruhanga, ikimenyetso kiba ku mutima wawe. Niba wejeje umutima yuko uriwe uguma kubawe. Amina. Niba wumva ko ukwiriye guhora uri kujarajara urajarajara. Ko byaswa ariko kose nubwo waba wayishyizemo wajarajara. Nubwo wayambaye impeta irimo rwose wajarajara. Wajarajara. Ko nakubenga kuyambaye. Ntago nakukana abazi. Aba nibo basigaye babikora cyane ahubwo ugasanga barimo barihisha mu masaka. Ngaho. Mu masaka mu migwe. Mbese yampaye gakono ibintu byanze bikayoberana. Reka twikomereze n'ubuhamya by the way ndumva ufite amagambo meza aryoshye ari buze kuryohera abadukurikiranye. Abari hafi yacu hano basetse baratemba ariko nawe waseka. Fabiola rero murumva yuko afite amagambo meza ariko by the way aranasetsa cyane. Twikomereze n'ubuhamya. Rende bavuga ngo bageze ku izina ryanjye. Yego. Baramamagara ati Zaninka Fabiola. Papa we yitwa nde mvuga amazina ya sogokuru kuko niho navukiye barandera. Ndakura. Yego. Niba nzi ko ari papa. Mvuga amazina ya sogokuru yombi. Ati mama wawe mvuga ya nyogokuru yombi. Ngaho. Undi mwana twe duturanye hirya gakeya. Abarashyanutse ati mwari. Ati yego. Ati umwana akubeshye n'ikinyendaro ntasagira. Mwishuri mu bandi bana. Mwishuri ririmo abana benshi cyane. Ndaceceka. Nakundaga guceceka. Sinavuga. Ariko ibyo bintu ndabicyura ndabibika. Umunsi umwe nza kumubona atambutse agiye kwa nyirakuru. Aciye ruguru yo mu rugo nyine twe dutuye ku muhanda. Iyo nzira yo ku muhanda niho yacaga agiye kwa nyirakuru. Mutanga kumubona ahinguka. Tamfata imbwa ya marume yitwaga Makasi bandayizituye. Ndangije mpita ncaho njya kumutangirira hirya. Mugeze imbere ntwara n'inkoni twaragizaga inka. Mugeze imbere ndamubwira nti subiramo ya magambo avuze turi mu ishuri. Izina rya Yesu. Ko ari uza diamond. Nari mbafite benshi. Ni subiramo imbwa n'inkoni. Subiramo ya magambo wabwiye mwarimu turi mu ishuri. Ngo ndi ikinyenda bisubiremo turi twenyine. None se ikinyenda rumbaga bisobanura iki? Ko wari umwana mutoya waruzi ubusobanuro bwacyo ngumenye basaragututse. Abantu bakuru baracagaho kiriya cyane hari ababyeyi kinyenda. Kiragiye rero kubyarira ntago ari nk'ubu ngubu. Ubu ngubu bwo byarejejwe kubyarira iwanyu umwana w'urukundo. N'urukundo. Ako kiragiye cyacu kera. Ewe data we. Wabagusebeje umuryango. Baragukubitaga, barakuvumaga, bagiraga bate. Uwo mwana sasa wajyaniye imbwa n'inkoni byaje kugenda. Nahise mbwira nti bisubiremo. Yanga kubisubiramo. Yego. Ubwo mba ntangiye gutibagura amaguru. Mfinyira Makasi ni mufate. Ngaho. Ubwo ibitangiye kumusimbuka ni mutera inzara. Ubwo umwana ubwo nyine abarirutse yirutse tumwirukaho na Makasi nkubita amaguru Makasi kubita inzara. Ngaho. Ntiyamujye. Ntago yamurumye gusa yamuteye inzara. Ziramushwara turageze mu rugo ati Zaninka yanangiriye n'imbwa. Niyo mpamvu ngarutse ndi kurira. Haza mu rugo kwiyama. Bageze mwanya wo kunabwira nti rero impamvu namukubise nkanamuteza Makasi yaravuze mu ishuri ngo ndi ikinyenda. Namubwiye ngo ntasobanura ikinyendaro ni igiki. Nuko barangije
ababyeyi babijyamo nyine baragenda barahunga bajya higa baratwitarura baravugana birarangira ntacyo bantwaye nta ndwara bankojejeho kandi imbwa mushara inkoni wazi oya nari nababaye wari ufite ubugome bwinshi ariko nizere ko ubu ngubyo nitakiba mu mutima wawe ibyo bintu byarashize gusa kubera icyo gikomere cyo kuba wavutse gutyo ukumva n'abantu hirya bari kugenda bavuga ngo siko ntabwo yarakwihakanye ntabwo avuga ko ari uwawe aravuga ati si uwanjye icyo gikomere nyine ndakigira pe kintera umubabaro mama wanjye yari yarishakiye nawe wese ajya gushaka gusika kwa nyogokuru na kwa nyirakuru kintera umubabaro numva ngize ikintu cy'ubugome nk'uwambwira ubusa nkahita nkubita kwipfunsi imigeri mbese nuko ariko hashimwe Kristo ubwo umugabo wagushatse yaje kugushoboza iki ko numva ari umunyamahane umugabo wanshatse ari umunyamahane ariko witonda utavuga naziraga umuntu nyendereza ubundi yego ubundi naziraga umuntu nyendereza umvugira amagambo menshi sinakundaga umuntu ncotora washoboraga kunshotora bwa mbere nkakureka bwa kabiri ko bwa gatatu nyine ubwo nabona gukoza akamenyero nge sinagusubizaga ntitaka nkubita waje gushaka se umaze gukizwa cyangwa washatse utarakizwa nashatse ntarakizwa umugabo agushoboza nawe nuko yaje yitonze atavuga amagambo menshi yaje yitonze none se ko waje ngo ntazibana zidakumanya amahembe iyo mu rugo wenda amahembe yakomanaga byagendaga gute oya kandi narayisenyezwa wahise ukizwa nyamara Imana yamukoreye ibitangaza bikomeye Imana yamukoreye ibitangaza ko wari umeze no ko wari uteye birumvikana wari kuzamucukurira imbuga mushyingura kuko mungo haba ibibazo byinshi abagabo natwe tugira kwihagararaho nyine nk'abagabo urumva ari kugeza nyine akazana bya n'ibya kigabo nawe ukamwereka yuko uri umurakare ubuzima butakunejeje muri make intambara zari kuba intambara ariko hashimwe Kristo wahise haboneka agakora ibyo bitangaza twikomereza nuko nkura gutyo nkura n'ibyo bintu nkura nihiga ikayi nihiga ikaramu atari kuvuga ngo umuryango nkomoka murakennye cyangwa se wabuze ubushobozi wishakamo buri kimwe nishakamo buri kimwe nkigurira inkweto nkagira gute ariko ndashimira musaza wanjye umwe tuvukana kwa papa yarankundaga Jado hari hose imari y'umugisha akora Imana y'umuhe nanjye akajaza rimwe na rimwe avuye ku ishuri cyangwa avuye mu kazi kaza aje kwa data wacu akaza kundeba naho nagiye gukina naho nagiye koga mu migezi n'abandi bana akaza rimwe na rimwe hari igihe yegeze kuza sinabimenya arahagarara ku nkombe aratwitegereza uburyo turi bwoga ndavamo ndambara nkubitamo ibikweto bya bodaboda byahengamye bireba icyangugu aranyitegereza arandeba ibyo urumva aranyihorera mu gitondo bya bikweto mbijyana mu misa nabwo arancunga munyuraho ntiyambona sinamubona ariko ngeze hepfo gake numvuna nkamfashe arangije arambwira ati bite ni byiza aho amafaranga tugenda ugura inkweto ubwo ndacagaguye nuko ndagenda ngura udukweto isoko ryaremye ndisirimura mva muri bya bindi bihengamye ndamushimiye hari Imana imumugisha kandi mwagurira imbago imugwiza imugeze kure birumvikana ufite ubuhamya ni burebure kandi ni burebure cyane reka dusoze tubwira abantu yuko uko byagenda kose Imana ibazi ubuhamya ndabukatinze ntabwo mbukomeje kuko igihe ni gitoya ariko ubuhamya ndashaka ko uzaza tukabukomeza ntacyo bitwaye uzashakira umwanya vuba bidatinze tuzakomeza ubuhamya kuko numva ntageze ku nyota y'icyo nashakaga kumva reka dushimire abantu badukurikiranye abantu bajye badukurikirana uko bukeye nuko bwije bagakora subscribe like share ndetse na comment gira message ubagenera hanyuma udusoreze ndetse usoze usenga nko twatangiye dusenga ariko unyemerere tubasezeranye ko ubuhamya tuzabukomeza kuko numva ari bwiza bunkoze ku mutima tuzabikomeza muhumure yego turahari ku bwanyu kugira ngo imitima yanyu yongere kugira ibyiringiro kandi bashe kubohoka yego mu izina rya Yesu nabashishikariza yuko Yesu akuzi nakubwira yuko intambara zawe ibibazo byawe ho waca hose mu nzira y'inzitare wanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu waca mwicura burindi Imana yawe irakuzi wikwiheba wikiganyira ifite ibyo yagambiriye ku buzima bwawe humura kandi ukomere Yesu ari kumwe nawe
turagushimiye mwami wacu mwiza Yego, Data mwiza. tugwaye icyubahiro kukuri nyiracyo tugushimiye umwanya tumaranye n'abadukurikiye Yego, Mana kandi Yesu. turagushimiye yuko mwami aya magambo azagera ku mitima ya benshi abafite ibikomere ku mitima yabo bikomoka kukuri Imana igira neza n'impuhwe n'imbabazi mu izina rya Yesu tubisenze tubyizeye amen.